se ariko mana yanjye kuko amahirwe abana be bari muri Kenya ntago bahari. You are lucky. Abantu barekewe inyuma babuze nuko kijya kubatabara bariyo uwanze njye umwe yambwiye ko abana be bari muri Kenya ariko abandi bafite abana yo ihinzu gati yaturitse Safra doro dutebe n'amasafra biro biragenda we Ubusadi abantu turabatabara gute Polisi se adukufashe Dore bitomara biro biragenda Abantu bari muri yonzu se nibura babonye humana yanje we muri munzu se byagenda Ngo ari abantu Ahantu nta wajyayo hagize bariya ngo baragiye babura aho banyura